Sandrine, mbese nkuboneye igihe nkubeshye se? Yakuma nanjye Patri, wajya ugabanya. Umva nkubwire rero, sozi gahunda ukuntu zimeze. Sandrine, uzi yuko mfite sida y'igikatu? Subizi? Yawe siko ari nk'iya kera ko nyikuziho. Umva rero, ikintu ugiye kumfasha, ndabizi uwo ama deal ujya ubishobora, subizi? Urabizi, deal Umva, n'iziwanjye. ikintu rero gihari ubu kano kanya, umfashe, umbabarire, umbabarire, ndagupfukamiye. Nzi yuko uziranye na bya bikobwa bifite ubumuga ukuntu, bambwiye yuko ari umuti. Hey. Kandi koko ntabwo biba byasa rwose, biriya bigira urukundo, biriya ntibyanasambana. Urumva rero ngo usambanye na biriya, sida ihita igabanyuka. Wikwirirwa uvunika, urabizi ngenda umunyama deal. Yego. Ibyanjye ni aya ngaya gusa, ubundi nta nubwo Urabizi. nkeneye amanyarwanda, ndashaka ubwo mu madolari rero nsigaye mbona ahagaze neza ku isoko. Usigaye ninjiza noneho n'amahero. Umva, Siko bimeze? Reka ngenze ngukorere umuti. Ndakibwiye ko ari ahantu ngiye kugishakira amafaranga, ndahita muzana nawe ukora umuti. Sawa, wowe gusa urya kandi. Kararisa rero, nabizi ngewe deal zanjye ni amafaranga tayari agahita aza. Mbere umwana mubi, sibyo? Wowe ube nk'umuntu ujijutse uri mu mujyi, wifate bya bindi byanyu byo mu cyaro ngo ibiki n'ibiki ngo barakubona, sibyo? Gusa Ahantu turi ufite gahunda. Gahunda, kandi ngo afite igikapu cy'amafaranga, nizere yuko ibintu ari sawa. Umukiriya wawe mwese ubu ngubu ko naje ku ishuri, urabizi nawe, ubwo urumva bizagenda bite? Byo ku ishuri ntubivuge, ntubijyemo. Iyo wavuye ku ishuri uri hano, iby'ishuri byibagirwa. Iwe twe turi muri deal y'amafaranga, aho ku ishuri ntuyitekereze, utaza gutuma bipfa. Da Sandrine. Eh, Patrick. Sha, umva jya mukundire rero, ugira gahunda burya, kora hano. Aha wari untindije. Mbega igikobwa, Yesu! Ubonye icyana se? Ni ukuri pe. Noneho uyu munsi. Aho ndi kubona ashobora kuba areba neza we, afite amaso meza disi we, Yesu we! Kabisa umeze neza. Sandrine, bimeze bite se? Nyine kabe ngeze hariya kuri toilette, nawe mugira ikintu muganiraho mugereho. Bimeze bite? Muteze. Ni sawa. Witwa nde? Nanjye ndabona Clarisse. Oh, Clarisse disi, mbega Clarisse, uretse sha. Oh mwana, mbega igikobwa! Mbese Clary, ndabona ukiri umunyeshuri. Ndi umunyeshuri. Mbese ko wambaye bino birineti, ni ukubera iki? Mba nirinda kubera mfite ubumuga bwo kutabona, mba nirinda nyine ngo ubusimba butanjya mu maso cyangwa akandya cyane nyine. Yo, uzi ukuntu uri mwiza. Niyo mpamvu. Umva rero ukuntu ibintu bimeze, njyewe nzanywe hano imasha ima, ariko nta kibazo, nzanywe hano no kugira ngo winywere, urumva, unywe wisanzure, urumva uri kumwe n'umukire. Nanjye rero nitwa Patrick, urumva, ubwo ikintu gihari, njye mfasha abana ubundi bafite ikibazo cyo kutabona, urumva? Yego. Ikindi cya kabiri, noneho uri na mwiza sha. Gute se? Ntiwakugira n'umugore, nta kibazo. Eh? Yeah, nabirenze. Hari ikibazo se? Nabirenze, nta kibazo. Sha, byara n'abana beza. Umva rero ukuntu ibintu bimeze, sibyo? Weho aka gafanta ntacyo waza no kugaruka ukagafata, ibyo gufata byo birahari, ahubwo tugere hariya hirya mu cyumba, urumva, ubundi reba ukuntu nagufasha, urumva, tuganire ku bufasha naguha, urumva. None se gute Hello, wamfashiriza mu customer. cyumba? Yes, nyine. Muraho, Urumva, Pati? icyo nari nguhamagariye ni ukugira ngo utegure cya cyumba njya nkunda kuba ndimo. Okay. Twarangije kugitegura, ni nimero 3. Okay, sawa. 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 Kukivamo ni saa 4 zuzuye ejo mu gitondo. Nta kibazo. Murakoze. Sawa. Appétit. Nyine bagiye kumfasha, urumva, tugaruke nyine, urumva amasaha ababazwa. Gute se? None se ubufasha urabumera mu cyumba? Nyine turabuganiraho tugeze mu cyumba. Se hano ntabwo byashoboka? Ese shaha, ihangane uhaguruke, haguruka, nta Oya, kibazo. oya. Ubu manjije uhaguruke nyine, minerval yo, ariko ubundi manza wakire, ubu yakiriye. Rwose, oya. Wapi. Sasa rero ikintu Niba gihari. ushaka kunyishyurira, nyishyurira, ariko wapi ngo tujye mu cyumba. Mu cyumba se niho bishyurira minerval? Umva ikintu rero Oya. gihari. Kihe? Urumva? Kihe? Kiriya cyumba namaze kucyishyura. Oya, niba Tugomba wakishyuye, ibyo ngibyo kukiganiriraho. birakureba. Urumva? Twebwe nubwo mfite ubumuga ariko ndashoboye, njye ntabwo nigurisha. Ntabwo Ntabwo wigurisha. nigurisha rwose, ibyo rwose ntabwo mbirimo. Nta kibazo, noneho niba Oya. utigurisha, nta kibazo, ubwo. Nta n'umuntu uri muri iyi hoteli. Oye, Njyewe adahari se gusa. kubera iki? Urumva? Ndabyanze rwose, ndabyanze. Ikibazo njyewe noneho tugende ku ngufu, tugende. Hagarara aho ngaho, hagarara aho ngaho. None se ni iki? Hagarara aho ngaho we, hagarara aho ngaho, icara hasi, kora, icara hasi, kuramo inkweto vuba, kuramo inkweto, ntasoni. None se? Muko ngwino hano. Yaragiye kumfata ku ngufu. Yaragiye Kumfata ku ngufu. Nta soni we, sha we, uri muri ba bandi harya ga mfite ubumuga ni Kandi njyewe ntabwo nigurisha, ntabwo nigurisha rwose. We. Nawe urabizi. Nabo ni abantu nk'abandi. Kwanza reka nze nkwereke, haguruka nga tugenda, taka, umva, ndagushyikiriza inzego z'ubutabera, taka.